Mwongeye kwirirwa, bakunzi bagasobanuye 150 Show. Kora subscribe dukomeze kubana. Uyu munsi ni umunsi wa Saint Valentin, ariko bamwe bawita umunsi w'ibyishimo ku bakundana. Tunge byanteye kugira amatsiko yo kuvuga ati: "Saint Valentin ni iki?" Usanga bamwe bawufata nk'umunsi wo kwinezeza, usanga bamwe batanga impano, ariko ugasanga impano zatanzwe zingana n'inda zatewe. Niyo mpamvu natangiye kwibaza ati: "Byagenda bite mu myaka iri imbere bakomeje kwizihiza uku nguku?" Impano, niba batanze miliyoni wenda y'impano, hagatwarwa inda miliyoni 10, ndibaza. Kandi ugasanga bamwe bawufashe nk'umunsi udasanzwe, kandi ari ibintu biba bisanzwe. So komeza ukore subscribe dukomeze kubana. Reka nkubwire amavomo n'amavuko mu ncamake ya Saint Valentin. Saint Valentin yatangiriye mu mujyi wa Roma mu Butaliyani, ahazwi nka Rome. Yatangijwe n'umugabo cyangwa umwami witwaga Claudius. Claudius yari atuye mu Butaliyani mu mujyi wa Roma, akaba yarakundaga umukobwa witwaga Valentine. Gusa ubu ubwo bakundanye ntibyaje koroha, kuko isi atigeze abifuza ko baba bakundana. Nibwo umwami Claudius yaje gufata papa wa Valentine, amufungire muri gereza yo mu Butaliyani i Roma. Nuko abantu bamaze kumva ko ise yaba yafunzwe wa Valentina, baraje bajugunya indabo, bajugunya n'amafaranga mu ntuza mu idirishya aho yari afungiye. Gusa njye ndi kwibaza, bibaye ngombwa yuko abantu bose bizihiza Saint Valentin uko nguko, byazagenda ute? Tariki 14 z'ukwezi kwa kabiri 270. Niyo mpamvu usanga muri iyi minsi abantu bariharaje kwizihiza Saint Valentin, ugasanga impano batanze, niba batanze impano miliyoni, inda miliyoni nazo zigaterwa. Gusa njye ndifuza kubabwira ngo mukomeze mwicunge, kuko umunsi ntuba woroshye. Ndabizi, abahungu baba bameze nabi. Gusa nyine Claudius na Valentine ubushake bwabo baje kubana, nubwo ababyeyi babo batifuza ko baba babana. Baje kubana mu ibanga. Nyuma umwami yaje gutegeka yuko se wa Valentine yakwicwa. Yaje kwicwa, ariko mbere yo kwicwa yaje kusigira ibaruwa Valentine ivuga ati: "Mwana wanjye, mwifurije ndetse n'imigisha, uzaronke, uzakundwe, uzakundwe." Ngaya amavu n'amavuko ya Saint Valentin, abenshi bakunda kwita Valentine Day mu rurimi rw'Icyongereza, mu Gifaransa bakavuga ati ni Saint Valentin. Nkomeje kugushimira wowe wafashe umwanya ukaba watwiteho, ukaba waduteze amatwi. Mwita Felix, Felix bisanzwe. Mwakoze, kora subscribe dukomeze kubana umunsi ku wundi. Ciao ciao.